Uyu mwana w'umukobwa barabimubwiye mbere y'igihe, barambwira ati: "Ntunkubitiye mu bishingwe, nje nzagukubitira ahakubuye." Uwabimubwiye ashobora kuba hari icyo yize, yari yizeye. "Yewe mwana, uzi amakuru?" Ngo: "Aya ntayo nzi." Ngo: "Iya so iri kuri status." Agiye kumureba arasara, arasagatura ngo: "Sinsohoka mu nzu." Icyo bamukoze ni kimwe, bamuhururije inzego zishinzwe umutekano. Papa bamubitse amasaha ye. Ubu nonaha mbabwira nawe bahise bamujyana. Murumuna w'umunyamakuru murimo mutekereza abagize ate? Abagiye guteza akaduruvayo mu nzu y'abandi. Hanyuma rero uko byagenze, nawe bamutwaye. Ubu kano kanya aya masaha arimo indani. Umuntu ahora uvuga abapapa b'abandi, abamama b'abandi, bamuvugiye se. Noneho we ahora ashyiraho ama audio, bashyizeho videwo ya se umubyara n'uruganda. Hello, vipi vipi, yambu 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 cyane bantu banje. Nizere ko aho muri mumeze neza, kandi utameze neza guys, buca bucana ayandi, ejo izuba rizaka, bizagenda neza. Humura, Imana niyo rurema nigenga ibihe n'ibindi. Guys rero, buriya ikintu gihari, abantu benshi mwihutiye views, ariko icyo mutazi, akebo kajya iwa mugarura. Urishimira ngo uratukanye, urishimira ngo ushize abandi hanze, ariko icyo utazi cyo, nawe nibagushyira hanze cyangwa se nibagutuka, amushuwa ntabwo uzabyishimira. Ikintu wumva utakwifuza ko kikugeraho, kubera icyo ugikorera abandi bantu. Rero ukuntu byifashe sasa, mvuge cyangwa ndeke? Guys rero, buriya iyo wumva ko uri ikihebe, uba ugomba kutagira ibintu uramira, uba ugomba kuba witeguye buri kimwe cyose. Umunyamakuru rero umwe uhora uvuga abandi basohoye videwo, bakoze ibi n'ibi, nawe byamugarukiye. Ndabizi ko benshi muhise mumenya ngo mvuze nde, ariko n'ubundi ndamubabwira. Ni inshuti yanjye, simwifuriza ibibi, ariko guys, ntekereza neza ko ndi umwe mu ba content creator ba mbere baje batuma benshi mubijyamo, batuma benshi mwisanzura, mumenya ko YouTube ari akazi nk'akandi. Hari igihe abantu benshi bagiye bantega iminsi, bagenda bavuga ngo Abdara, ngo Abdala, ngo Abdala Manza, whatever, ariko igitangaje haje abandi muhita mubona ko Abdala ndi imfura. Hari n'igihe njye nigeze gusezera iyi mihanda, ndayikatira pe, nyivaho, ariko ngeze aho nsanga ntabwo ngomba kubivaho nk'uko wenda abantu benshi babyifuzaga muri icyo gihe. Abdala mba wa munyamakuru ushyiraho content, ushyiraho ikiganiro cyangwa ushyiraho videwo, imiryango y'abantu cyangwa se sosiyete y'abantu yakwifuza ngo nyikureho, nkayikuraho, ntitaye ngo na spendinze angahe, ntitaye ngo nagize gute, ariko nkavuga ati sosiyete niyo ya mbere. Bukeye rero haza abandi babatirisha umuriro. Papa vuga ngo babatirisha umuriro, njye nabatirizaga n'amazi. Hanyuma rero bakora utuntu twinshi, bavuga ababyeyi, bavuga abana babo, bavuga imiryango, nta kintu baramira. Bageze n'aho bajya muri polisi. Manza sindagezwa muri polisi ngo kubera content, ngo kubera ibiganiro. Ngenda umuntu wumvikana, wowe ubyemere cyangwa ntubyemere. Rero hari umunyamakuru yavuze se w'abandi, avuga nyina w'abandi, avuga wareva, abantu baravuga ngo baramugurira kugira ngo avuge, abandi ngo yangwa akoresha ukuri. Ariko icyo nibaza, buri ukuri kose ni ngombwa? Ukuri kose kuba gukenewe? Tibyagenze bite rero? Ntabwo ndi kuvuga hano kugira ngo musebye cyangwa se nishime ku byamubayeho, ariko mu by'ukuri maze igihe mbitekereza. Aba content creators, men, ibyo tubiba nibyo dusarura. Sinzi nimba ako kantu tukemeranyaho. Wowe jyaho utuke, vuga papa Abdallah, vuga mama Abdallah, vuga nyirasenge, vuga mushiki we, vuga wareva, ariko umenye yuko nawe bizagaruka. Njye ndashaka gutanga inama, guys. Ibintu nta kuntu twabireka. Ubundi icyo mutazi, YouTube ni iy'impano. Ni ukuvuga ngo rero icyo nshaka kubwira bagenzi banjye, YouTube ni iy'impano. Nimba ufite impano, yijyane kuri YouTube. Ujya kuri YouTube ngo ugiye gusebya abantu cyangwa se ugiye kugira ibintu bimaze iminsi mbibona, ngo uyu bakamutuka, ngo iki, ngo bakamutuka iki, iki n'iki. Ahubwo icyo kintu cyaje no kwangiriza abanyempano. Filime ntizikirebwa kubera amatiku ahari, imiziki irasohoka ntabwo irebwa kubera amatiku. Icyo nshaka kuvuga, amatiku si meza. Rero uko byifashe, umwana w'umukobwa ajye kubona abone papa we bashyize hanze ikintu bita ngo iki? Njombe, njombe, bivuze gakeya, ayishyira hanze nk'uko yakabaye, kuva mu mizi kugera mu bushorishori. Ariko kandi ikintu mutazi, uyu mwana w'umukobwa barabimubwiye mbere y'igihe, barambwira ati: "Ntunkubitiye mu bishingwe, nje nzagukubitira ahakubuye." Uwabimubwiye ashobora kuba hari icyo yize, yari yizeye, ashobora kuba yari abizi neza ko izo videwo ziri hanze azazibona, cyangwa se ntiyari abyizeye, arono. Sawa rero, ntibabyeretse wa munyamakuru. Sasa wa munyamakuru mugenzi wanjye, ni n'inshuti yanjye kandi bya cyane, ariko kandi no kumukebura si ikibazo. N'abandi batari we, ba bandi mupfa kubona thumbnail ngo bavuze, mukaba murasimbutse, mutangiye kuvuga ibyo mushaka. Barambwira ati: "Yewe mwana, uzi amakuru?" Ngo aya ntayo nzi. Ngo iya so iri kuri status. Ntabwo mbyishimiye, ndi guseka mbabaye. Ni bya bindi bavuga ngo ubona imbwa irya amabyi ishinyitse ukagira ngo iri guseka. Ntabwo ndi guseka, ndi gushinyika. Ati: "Iya so iri kuri status." Aba arasaze, arasagatuye, aba agiye kureba cameraman. Cameraman ni uwo wayifashe inki iyo nyine uri gutekereza. Agiye kumureba, arasara, arasagatura ngo sinsohoka mu nzu. Icyo bamukoze ni kimwe, bamuhururije inzego zishinzwe umutekano. Papa. Bamubitse amasaha ye, sindenzaho n'umunota, kuko ngewe simfite ibintu byo gukabya amakuru. Babayishizeho, babamushizemo amasaha 2. Noneho nyakurikodinga ageze aho agira impuhwe, aravuga ati: "Ese iyamubyaye iri hanze? Nindangiza nanjye mukubita uburoko." Aragenda amukuzamo ayo masaha 2, niyo yamazemo. Umuntu uzi kujyanayo abandi no kuvuga abandi, ni n'iki kiganiro ngiye kubivugaho, ntabwo nsubira kubivugaho, ntiyabyumva. Mu kanya gato hashize, niba ari murumuna we, niba ari mukuru we, aba aragiye ngo abana ngo ntibaryama. Abana bande? Ba nyiri kurikodinga, nyiri gufata videwo, nyiri kurikodinga icyo cyago nakomeje kuvuga kiri hanze, kirimo kizenguruka. Ubu nonaha mbabwira, nawe bahise bamujyana. Ubundi reka mbabwire, nta muntu wemerewe kujya mu nzu y'undi muntu. Buriya na polisi kugira ngo yinjire mu nzu yawe, n'abatazi amategeko muyamenye, babisabira uburenganzira. Niyo nyir'inzu yakinze, polisi ntiyemewe kujyamo. Murumuna w'umunyamakuru murimo mutekereza abagize ate? Abagiye guteza akaduruvayo mu nzu y'abandi. Hanyuma rero uko byagenze, nawe bamutwaye. Ubu kano kanya, aya masaha, arimo indani. Sinzi nimba murimo mwumva neza. Umuntu ahora uvuga abapapa b'abandi, abamama b'abandi, bamuvugiye se. Noneho we ahora ashyiraho ama audio, bashyizeho videwo ya se umubyara mu ruganda. Uwi karabaye! Noneho nanjye ngiye kuba nk'abandi bose. Rero murumva guys, ahantu ibintu bigeze, ni ibyo kutumarisha, ni ibyo kudutandukanya. Turaterwa twongere twitere. Dufite ibibazo mu gihugu cyacu, dufite ibibazo muri communauté, twaratewe ntituratabarwa, natwe turi kwitera. Njye reka mvuge gutya: rubyiruko, bajene, mureke dukoreshe impano, dushyire abazi gucuranga, abazi kuririmba, abazi gukina filime, abazi gusetsa, ariko nta mpamvu yo kugira ngo tugume turya amafaranga y'abantu, ni nko kurya amaraso. Ngo natutse runaka, ngo namuhaye nyina. Ikindi, aba diaspora namwe mugende gake, nimwe mutanga amafaranga. Kano kanya ngo mumpe amafaranga ngo ntuke runaka, birakumarira iki? Ngo ndaguha ngo idolari 200 ngo umuntukire, ngo ninshaka ngo ndaguha 400 cyangwa 500 ngo umuntukire, biramara iki? Bajene muri Nairobi, bajene mukoresha media, ibi bintu mubireke, nta hantu bitugeza na hato, usibye kudusubiza inyuma, kudutesha agaciro no kudatuma dukora ibikwiriye. Umuntu aravuga ijambo ry'Imana kuri media ntiryumvikana, bashaka kumva abatukanye. Umuntu arakora ibyo akora ntibirebwa, ikirebwa ni iki? Ni amatiku. Ese iyo ubona abandi bantu batuje, bacecetse, batabijyamo, ni uko ari abaswa? Ni uko badakeneye ifaranga? Yemwe, turyame gake, turyame kare, tubyuke kare, turye duke dushoboka. Naho ibintu byo kuvuga ngo dukomeze twicane urubozo n'urubozo, urantukira data ntaba kuri media, urantukira masenge ntaba kuri media, bimara iki? Gukotora bibaho, amakosa abaho, ariko yewe umuntu arakubyaye angana na so, angana na nyoko. Ariko ngo kubera agize gutya, kera urasaze, urasagatuye. We kurafungura channel umunsi umwe, utangiye gutukana, bya bindi bavuga ngo urapfuye mu minota 5, kera uranutse, akanya gato upfuye uranutse. Sha, mwaretse ibi bintu mwana, mwaretse tugakoresha impano. Nimba udafite impano, wifungura YouTube. Niba udafite icyo ubwira abantu, wifungura YouTube. YouTube si ya buri muntu, ntabwo twese twaba aba YouTubers. Kandi nimba tunababaye, reka dukore ibintu biri positive. Kubera iki dukora ibintu biri negative? Uwo maze igihe utuka abandi, mwarabibonye, hajemo gufungishanya, hari abagiye mu rukiko, hari abagiye muri polisi, kugeza aho polisi yahize imirara ngo abasegege, ngo iki n'iki n'iki. Guys, ndababwiye nka mukuru wanyu, nk'umuntu watangije media mbere yanyu, mubikunde mubyemere, ndi kubacanura. Fungura YouTube ufite impano, apana gufungura YouTube ugiye gusebya rubanda, ugiye gusebya communauté. Dufite byinshi bya twavuga bifitiye sosiyete umumaro. Dufite abana b'imfubyi, dufite abapfakazi, dufite igihugu gifite ibibazo. Ariko wowe ibyo ntabyo ushaka, ushaka kumenya ngo Njombe, ngo Njombe, whatever. Guys, sawa, ndababuriye, bazababoha, bazabatuka, bazabaroga, bazabicisha ngo murashaka kurya YouTube. Umuntu aribwo agifungura YouTube, ntabwo wumvise amakuru ngo uyakurikirane. Ejo bundi Papa Boy mwaramututse, muramutuka, muramutokoza, mumwambika isutiye, mumwambika ikariso, mumugira umwanzi, mugira gute? Si nawe wenyine. Nimba nziranye na Papa Boy, nkaba numva bamuvuze, kubera iki ntamuhamagara ngo mbwire ati: "Brother, bari kuvuga ibi n'ibi, ibi n'ibi, bimeze gute?" Ese kubera iki tutagira uruhande ruri positive, ngo nicare mvuge ngo uyu muntu bari kumutuka, reka nkore research ndebe ko bari kumutukira ibikwiriye cyangwa se bidakwiriye? Just gusa ngo thumbnail, title, ntukane, nzane amagambo. Guys, ndabacanuye, mbabwije ukuri, ibintu mubivemo. Bitabaye ibyo, muzamenya ko navuze. Abakecuru bazaga bavuga ati: "Ndakubwiye ngo uzabyumva ngo utakimbona." So ndabashimiye, abakunzi ba Mutomanza, dukomeze twe n'impano dukoresha. Nzakora ibiganiro, kandi ikiganiro nzashiraho kitari positive, ukancanura, ukambwira ati: "Mwana wa mama, iki kiganiro ntabwo gikwiriye," nzagikuraho. Ntacyo mwabonye nako ejo bundi. Sinaco cyonyine, mu mihana nagiye nkora ndabireka, kuko nari nabikoze nzi ngo bigiye kubaka sosiyete, nsanga ahubwo hari aho biri gusenya, ndabireka. Gusa njye nanze amafaranga. Ubu se tuvuge ko ari njye dage kubarusha mwese? Mugende gake, habwirwa benshi hakumva beneyo. Wafunzwe amasaha 2, wihangane, gusa bikubera isomo. Urayemo nonaha, nubona kino kiganiro, uzamenye yuko na nyina wundi yobyara umuhungu. Apana ngo nimba bavuze ngo nyina runaka ngo userebure. Ese icyo bimaze ni iki kuba nyina wundi yasebye? Ndetse aho ngaho ndabakunda. Ibiganiro byanjye ni akagaruka, filime zanjye ni akagaruka, content zanjye ni akagaruka, kandi ndabakunda cyane. Ciao ciao.